radiyo umwe uyu munsi turi ku wa kane tariki 28 z'ukwezi kwa cyenda umwaka wa 2023 tukaba twinjiye muri studio za radiyo umwe turi kumwe na ambasaderi Charlotte Mukankusi mwaba mutwumva ngo musuhuze abakunzi ba radiyo umwe musuhuze abanyarwanda ndetse nawe wumva ururimi rw'ikinyarwanda mu karere Ndeka ntangire kuri wowe ubwawe, ndagushuhuje rero cyane kandi hobe hobe. Nshuhuje rero n'abakunzi ba radiyo ubumwe n'abakunzi b'abanyarwanda muri rusange mu karere yambo yambo. Ubwo turi kumwe mu kiganiro, murakoze. Murakoze cyane ka twongere tubashimiye rwose wowe ni iby'agaciro kubona tuba tubarajije ijoro mu izi saa saba z'ijoro ariko nubwo tuba tuvuga ngo nta mpirimbanyi iryama urugamba tugomba kurwana isaha iyo ari yose igihe bibaye ngombwa reka ni nabyo tubigushimire banyarwanda banyarwandakazi nkaba nifuje ko uno munsi tuganira n'umutumirwa wacu ambasaderi Charlotte Mukankusi tuze kuganira ku kintu twabonye aho mu Rwanda habaye impinduka mu buyobozi ariko twaje kubona wa mujenerali woherejwe mu zabukuru ariwe James Kabarebe yahawe umwanya wundi wo kuba sekretari d'etat muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga ibi ngibi tubaza kubibaza umuntu bita madamu ambasaderi Mukankusi Charlotte kubera ko yabibayemo n'iriya minisiteri yayikozemo n'ibijyana yarabizi kuturusha tuza kureba aho umuntu wari jenerali agirwa sekretari d'eta muri minafete ndakeka ni minafete hari icyo bishatse kuvuga ese ni akahe kazi kamujyanyeyo niki gitumye bamuhuriya mwanya ntibamuhe n'ubuminisitiri akaba azaba ari munsi ya minisitiri umuntu w'umujenerali turi buze kuba turi kumwe n'umutumirwa atubwira mu bijyanye n'ubunararibonye bwiwe kubera ko ari minisiteri yabayemo yakozemo mbere y'uko ajya kuba ambasaderi ibi byose akaba azi icyo bishatse kuvuga kuko iriya ni minisiteri nayo ifite aho ihurira na za ambasade zose turangiza tukaza kureba ku ngingo ya kabiri aho turareba umutekano mu karere izaba ziriya ntambara zo muri Congo turabizi ko igihugu cya Congo kiri kijya gutangiza intambara kihanganyemo na RDF 23 aho ubona ko abantu bose barimo kwibaza bati ese intambara izagenda gute izatangira ryari ese bihagaze gute ese Kigali byo abaturage babibonamo gute abayobozi babibonamo gute cyane cyane ko tubona ko igihugu cya Congo cyakomeje kuzamuka mu ntera zikomeye cyane aho ubona ko cyaguze ibintu by'intambara byo kuza kuri iyo ntambara wagira ngo barimo baragura ibi byo kuzarwa intambara gatatu y'isi yose ariko ibi byose bikaba bigaragara ko ari ikintu kirimo gitutumba hagati y'u Rwanda na Congo ibyo nabyo umutumirwa wacu turibuze kuza kuba twabimubazaho madamu ambasaderi Charlotte Mukankusi uyu munsi twageze gutya tubona umuntu bita jenerali retired jenerali James Kabarebe ngo bamugize umusekretari d'etat muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga muri minafete iyi nominasiyo ishatse kuvuga iki ese ni akahe kazi ikagiye kamujyanye hariya kugeza ubwo babona ko kuri titre yari ariho kumuha akazi nka kariya ari kuri titre imwe na bamporo iki hari ikintu bishatse kuvuga rwose mu by'ukuri bigaragara ko hari akazi kadasanzwe ahamagariwe cyangwa se tubyite ko ari ukumushyira hariya ngo abone umugati ni iki mwabitubwiraho madame ambasaderi Reka nongere ngushimire ko wantumiye kugira ngo tuganire. Nshimire n'abadukurikiye kuri uyu murongo. Uragira uti urabona iriya appointment ya retired general mu mwanya wa secretary d'etat yaba ihuza iki? Icya mbere ndagira ngo nkubwire yuko ari nomo biri nomo ku guhindurira abari muri guverinoma imyanya. Umuntu wari ku mwanya umwe akawuvaho akajya ku wundi, ibyo ni biri mu nshingano cyangwa se biri mu bushobozi perezida ahabwa n'itegeko nshinga.
ariko ku bijyanye na kabarebe ndagira ngo ngire ikintu mbivugaho, wenda ntari najya mu gisubizo nyirizina. Ndashaka kugira ngo mbibutse ko General Kabarebe yigeze kubaho minisitiri ashinzwe ingabo, kuriya yayoboye n'ingabo, nawo n'umwanya uri kure revo ya minisitiri. Yabayeho umujyanama wa perezida. Icyakora icyo nshaka kuvuga ahangaha mu by'ukuri ni ukuvuga ngo yabaye muri pozishoni ziri superior kuri iriya appointment yahawe. Aha rero navuga ngo ni ibintu administrative bitari byiza, kuko ubundi iyo umuntu abaye degrade cyangwa se iyo umuntu amanuwe mu ntera kuriya administrative n'ibintu biri bitari correct, biba bidimotiva cyangwa se biba bishobora gutuma umuntu asavinga mu buryo yumva atishimye. Kuri we rero ndagira ngo mbisesengure muri buno buryo. Njye mbona appointment ye mu by'ukuri mu bigaragara ni secretaire d'etat kuri ruriya rupapuro rw'umuhondo nk'uko wabivuze, ariko muri situasiyo u Rwanda rurimo uyu munsi, jenoside rwashyizwe bari muri state of war niba ariko nabivuga. Iyo ubareba muri kino gihe ubona basa nk'aho bari mu bihe by'intambara. Mu by'ukuri igihugu kiri muri leta yo kwitegura intambara, ni kubibona. Bityo rero barimo gusa nk'aho bayoboye igihugu mu buryo bwa crise, mu buryo bwa crisis cyangwa se muri state ya insecurity. Kunoma rero umuministre muri foreign affairs, muri portfolio ya foreign affairs cyane cyane muri regioni, kandi ari umuministre, ari umuntu wari uri mu nzego za security, ndumva biri more strategic than diplomatic, niko nabivuga. Agiyeyo ku mpamvu za security, agiyeyo strategically kujera ibibazo bya security. Ikindi buriya ushobora kubibona nk'aho ari umusekretari d'etat, ari umuntu uri munsi ya Dr. Biruta, ariko jyewe ntabwo ari uko mbibona. Mbona ahubwo ari umuntu ugiye hariya kuvashadowinga Biruta. In fact, mu mbone zanjye mbona Biruta ahari ahagumye gusa kubera ko Kabarebe nawe afite imiziro kubera amakosa yagiye akora, cyane cyane menshi ari na diplomatiki, ku buryo mu international arena, ku buryo wenda hari n'ahantu ashobora kutemererwa kujya cyangwa se n'ibihano ashobora kuba yafatirwa. Urabona ko u Rwanda baruhagurukiye baragenda barubyisata burenge, uyu munsi bafatira ibihano Brigadier, ejo mu gitondo bagafatira ibihano defense cyangwa se cooperation muri defense, hakurya wabonye babikoze muri Amerika ejo bundi. Kandi ni birajya mu effect gutangira itariki ya mbere ndibaza z'ukwa cumi. Buriya buhoro buhoro kuriya kuntu u Rwanda rwivanze muri kiriya kibazo cya Congo cyo guteza insecurity Congo, byanga bikunda u Rwanda ruraza kuhatakariza diplomatically, kandi na financially ziriya sanctions ziraza kugira impact ikomeye cyane. Ndetse mu by'ukuri Abanyarwanda ni ugukenyera. Hari hasanzwe hari ikibazo cy'inzara, hari hasanzwe hari ikibazo economically u Rwanda rwagendaga n'ifaranga, urabibona ko rugenda ritakaza agaciro. Biragaragara ko u Rwanda mu by'ukuri rwari rutari muri eta nziza yo kuba rwatakaza n'imfashanyo bari bafite muri defense.
Ikibazo rero kiriya appointment y'akabarebi njye mbona ahubwo nubwo kiri muri strategic importance ya security ariko nanone kabarebe si we muntu wagombye kuba yajya muri uriya mwanya mu gihe region ifite ibibazo. Yego nibyo wenda nko mu rwego rwa security arabirusha Manasi iki nubwo be basaga n'ubundi nk'ababikorana akiri muri presidence ariko muri iyi kese muri ryo ni iri mu state imeze kuri iyo ugashyiramo umuntu navuga njye ndavuga ko ari reckless uriya ni umuntu uri reckless twabonye ibigambo yahuye cya gihe bavaga kwica Karegeya biriya byose ni ibintu bimugaragaza nk'umuntu udashobora twabonye ibigambo yavuze nyuma y'urupfu rwa Karegeya wabonye ukuntu yifashe wabonye ibigambo yajyaga ahuragura hagati ya Uganda n'u Rwanda uriya ntabwo ari umuntu ushobora kubungabunga diplomasi muri regioni kandi ari byo ashinzwe ahubwo ni umuntu ubona uzazana fuel uzadinga fuel mu muriro niwe ariko nabivuga azacana umuriro deja uri ready ibishangara byumye aje kugira ngo acaneho akambi noneho akarere gashya uriya rero kuri jyewe mbona atakabaye ariyo appointment bakora mu bihe byashize bigeze kujya bapoyintinga abantu bashinzwe nka special envoy muri iriya regioni lately baza gushyiraho abaminisitiri bashinzwe regional affairs ibyo ntabwo byakabaye ikibazo ariko ikibazo ubungubu gihari ikibazo ubungubu njye mbona nuko ni karakta y'umuntu bashyize muri uriya mwanya ku buryo ashobora guteza insida z'intambara kuruta kuba yakina ya diplomasi nziza hariyo naho ubundi Kabarebe we nk'umuntu muribuka ibintu yajyaga avuga kuri perezida wa Uganda ibyo yavugaga ko ngo Abanyarwanda bajya muri Uganda baba bagiye guhunahuna ntabwo haciye akanya gatoya tubona bagiye guhunahuna n'abayobozi be twibaza kujya mu Uganda niba ari uguhunahuna bo bajyaga he morova bajya no bajya no muri functions mu by'ukuri zitawarantinga umukuru w'igihugu guhaguruka mu gihugu kujya mu kindi anyhow ibintu byo mu Rwanda reka tubitege amaso ariko hari ikibazo gikomeye abantu batarimo wenda kuganira ngo bagitindeho ariko njye mbona u Rwanda ruri muri state of war uburyo rero babyifatamo ni biri very critical urebye rero wenda nsubireho inyuma gatoya hari ejo bundi ahangaha barangije UN mu minsi mike ishize perezida ngo yavuye muri Amerika arakaye cyane arakaye ku buryo izi mpinduka ahubwo abantu benshi bari bazi ko agenda agasesa guverinoma ku buryo uburakari yavanye hariya frustration yavanye hariya disappointment yahavanye ubwigunge yisanzemo Bensiri nawe agomba kuba yarabyexpectingaga kuko yabaye umwana murizi kera cyane arakabya aho bigeze rero ntakiri ku ibere kandi niwe waryikuyeho yavuye hariya rero akubita agatoki ku kandi abantu bose ngo ari uguhunga gusa ngo bave mu nzira hatagira uwahitana ariko byanga bikunda yagombaga kugira abahitana nibo ba Claire Kamanzi nibo Nshuti Manasi nibo ba Kabarebe nibo mbega bariya nibo
mbiseho disappointment ye. Ikindi nshaka kugira ngo ntindeho nuko kabarebe ashobora kuba afite inshingano zo guhangana na opposition. Kabarebe ashobora kuba agiye gukaza umurego mu bintu byo gutanga utuzi no gushaka uburyo bagirira nabi abantu bari muri opposition. Ubwo ndivuga jyewe nawe ubwawe, igihe ndabizi ko iyo list ishobora kuba nyiriho kandi mfite umwanya mwiza. Ariko rero ndagira ngo ntange ubutumwa rwose babimenye neza yuko tutabatinya, bayimenye ko tutabatinya, kandi yaturinze izo ndirimbo nibo birirwa baziririmba. Yaturinze kuva turi mu gihugu tukarinda tuhava, izakomeza iturinde na ndetse tugarure muri kiriya gihugu badupfukamye imbere batwumvira. Ndekera aho ngaho, Aho ngaho ndumva niho nagiye bashaka andeho kugira bifite ikibazo ngo waba. tukiri aho hantu, iriya Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, MINAFET, aho kugira ngo ibe Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ihuze u Rwanda n'amahanga, byakunze kugenda bigaragara ko ahubwo ariyo ikoreshwa mu ibi bintu byo guhiga abatavuganwa n'ubutegetsi. Twarabibonye kenshi cyane, ejo twabonye ko nka wa mwicanyi bita Vincent Karega Umubiligi bamwanze kubera ibyo bamuregaga byo muri South Africa, na nyuma y'uko yari yirukanwe i Kinshasa. Kubona ko mu by'ukuri banabajije Kagame ku bijyanye na Vincent Karega, ukumva agishatse nko kumuryamaho, bigaragara kuri ya minisiteri mu by'ukuri harimo ingufu zikomeye mu rwego rwo gucecekesha cyangwa guhungeta no guhiga bukware batavuga rumwe na leta. Waba ubitekerezaho iki? Warabivuze ariko ntabwo bishimangiwe cyane. Kabarebe kuba bamushyize hariya, kandi tuzi ko za ambasade zacu ariho abicanyi baba bihishe, bari aho hose turababona, nubwo turimo tuzo no kugaruka ku by'amadini, ndibuze kubikubazaho nabyo, bigaragara ko bya Rwanda Day byavuyeho, bya Rwanda Day byavuyeho, ariko bakaba barimo kugenda bihisha mu ikote ry'iyobokamana mu gihe babuza Abanyarwanda gusenga no gufunga amadini, ariko ba bandi bakorera Sekibi ubona ko bo barimo gukora amaturune ku isi yose, DNMA bashatse no kujya i Burundi, ukibaza kiba kibatwaye kiyakuyobera. Nagira ngo mbaze, kabaye buriya ntabwo ukeka ko yaba mu by'ukuri misiyo imutwaye hariya, warabivuze muri MINAFET hariya, ari we ugiye wa mugani gukurira bariya ba sekreteri ba ambasade, premier sekreteri, bariya turabizi ko nta kindi bakora uretse kwirwa baba bahiga abantu, abo bakwica, abo bahungeta, bagira gute? Ntabwo wabona ko ariyo misiyo bashobora kuba bamuhaye, kuko ntushobora kumbwira ko umuntu wari jenerali, chef d'état major, umujyanama kwa perezida, yaba agiye ku mwanya nk'uwa Bamporiki. Ntabwo mu bihugu bizima ubundi jenerali ubaye retired ntabwo bamuhemba kujya kuba secrétaire d'état. Nari mbivuzeho mfite iriya appointment ifite mixed reactions to it, biraturuka ku uanaliza iki kintu ninde cyangwa aracyanaliza aciye mu yihe angle. Reka nkunganire, kugira ngo reka nkunganire, iki kintu cyo kumva ngo umuntu bita Felix yakiriye bamwe mu batavuga rumwe na leta Kigali, numvishije byarababyinishije muzunga, nubwo babivuga bataruka, ariko Kagame uko dusanzwe tumuzi yari yifuje kubonana na Felix. Felix ubonye ko yabivugiye ku karubanda ati ntabwo nzigera negosia na Kagame, nuko yabivuze ati abakeneye kuganira nanjye bibagirwe, niwe yabwiraga. Ntabwo bigaragara ko yamanutse mu mutwe ivumvuri byagurutse, akaba ariyo mpamvu ubona afashe uriya muntu umwicanyi mukuru Kiringi Mashine, niwe anabizanye, akaba amuteretse hariya kugira ngo ashobore kumanajinga izo za ambasade, abo bicanyi be baba muri za ambasade, kugira ngo bakore ibyo batekereza gukora, cyane cyane ko Kagame twigeze kumva igihe kimwe ari muri parlement avuga, muri parliament avuga ngo bari hejuru y'imyaka 50, ngo n'abari munsi y'imyaka 10 ngo ntibazigera bamubona ava ku butegetsi. Icyo ni ikintu, ni statement ikomeye cyane yavuze, ibyo bishatse kuvuga ko azabica mbere yuko ava. Urakoze cyane.
In fact, umbajije ikibazo ariko urangije urisubiza. Reka ntimpera aho ngaho ho kuvuga ngo ntabwo tuzigera tumubona avaho. Ibyo ngibyo aribeshya kuko ntabwo ari Imana, si we Mana, wa mugani wa Rick Warren. Ntabwo ari we Mana yacu. Kuvuga rero ngo ntabwo tuzigera tubona ava ku butegetsi. N'abandi benshi dictators nka we babaga bazi ko ntaho bazajya. Ariko ntekereza ko ibyo yasanze muri Amerika byamuhaye ishusho y'aho ageze. Niba atarabonye igice cy'umuteremuko aho ageze ateremuka, niba atara hari ikiganiro ejo bundi nakoze nganira ndumva byari kuri radiyo itahuka, nari ndimo nagerageje gusobanurira abantu ko Kagame njyewe mbona atazi gusoma ibihe. Niba n'uyu munsi agitekereza gutyo yaba atazi gusoma ibihe. Birashoboka ko koko yaba yarashatse kubonana na Felix akanga kumubona. Ariko ndashaka kugira ngo nkwereke aba bantu babiri baratandukanye. Felix ni umudiplomati. Felix ni umuperezida ushyira mu gaciro, ni umuperezida utinya Imana, ni umuntu navuga, ni umuntu wiyubaha, ni umuntu wagerageje yemwe no kumushyira mu nzira nziza yo kumvikana ya diplomasi, ni umuntu wamuhereje ukuboko ati dukorane, biranga arabigerageza aramunanira. Icyo gihe yabaga atari yamenya ko arimo kudiringa ne karakita itadiringa. So kuvuga rero ngo Felix ngo azavuga iki ngo akora iki ngiki, ntabwo Felix igihe gitoya tumaze kumubona muri iyi manda ya mbere ye twabonye ko ari umuperezida mu by'ukuri wifuza ko kariya karere kagira amahoro, wifuza guteza imbere igihugu cye, wifuza kubaka igihugu cye, ariko akaba yakorana neza n'abaturanyi. Ibyo ngibyo ni ibintu byabaye demonstrated. Rero kubera nyine ubunararibonye afite muri diplomasi n'ubushake no kuba yubaha abaturanyi no kubaha Imana no kugira gute, ibyo byose bimugira karakita ikunzwe, bimugira karakita abantu bifuza gukorana nayo, bimuha igikundiro imbere y'amahanga cyangwa se imbere ya piazi. Rero uriya we hari aho n'umujinya mwinshi no gushaka kuzana igitugu ahantu hose, kwa kundi nyina ari umwana murizi, No yari gushaka yarabimenyereye shortcut, no gushaka shortcut. no gushaka za shortcut ibintu bya mafia byose, ibyo byose yamenyereye. Ariko hariya yarahageze asanga iriya seni itakiri seni yikoraho bya bindi bye, asanga ba bandi bose bamwubahaga cyangwa se bamwakiraga bakaganira nawe abasabye appointment akazibona, yasanze ahubwo byarahinduye, ba bandi bose bashakaga gukorana nawe, wenda cyane cyane bamwe babaga bishakira n'iriya mitungo ya Kongo yiba mu Burasirazuba, uyu munsi barakorana, barashaka gukorana na perezida utabateza ibibazo. Uyu munsi uriya ntabwo bakimukeneye, cyane cyane ko n'iyo mitungo barabibona ko arimo abivamo. Ubu ngubu se wambwira, wenda katuvuge nk'imyaka ingahe bamaze hariya barwana, ubu se aracyakurayo ya mabuye yakuragayo? Niba anayakurayo agomba kuba akurayo makeya, kuko akenshi baba bikoreye imbunda biruka. Ahubwo umwarabu baziturana hasi, amafaranga y'umwarabu ntabwo wayarya. Kagame ariya amafaranga ya Katari abateye igipindi cya Bugesera ngo ni proje ngo iri rentable izunguka. Ikibuga cy'indege kizunguka gute abaturanyi bawe mutabanye neza? Ko abakiriya ba mbere b'izo ndege bagombye kuba ari Uburundi, cyane cyane ko tuzi ko ni kiriya kibuga cy'i Bugesera buriya ngo cyagombaga no gukoresha ishami rimwe ryo ku Burundi.
buryo rero biba byose bamugana ibyo kutashaka kumvikana n'ibihugu ni ikibazo. Urimo ashwana n'u Burundi kandi icyo kihugu urimo gukora bizajya bisaba ko indege zinyura no mu kirere cy'u Burundi zireba na ziriya za Congo, byose ni kimwe. Ibihugu bya Saudite byose byanjije kwigerera muri Kinshasa banafunguye ambasade, njyewe n'umudiplomate w'umukongomani muri minisitiri w'ububanyi n'amahanga wabigizemo uruhare twarahuye i Buruseli Deniruma, arizo dosiye yavuyemo kandi byaciyemo. Niba rero Arabia Saudite ifite ambasade hariya, Kagame niwe yashyiraga ya mabuye, ntabwo bakimukeneye. Katari nabo barimo barigerera hariya direkite, ntabwo bakimukeneye. Amerika ntabwo bakimukeneye. Za ndege eshatu zajyaga zishorerana za buri munsi ntimuzongera kuzibona. Mu by'ukuri Kagame yaruzinze Israel jobu, baramufayarinze. Ejo nibwo navuze ngo baramwirukanye ariko nta mperekeza bamuhaye. absolutely. Rero uriya ibyo arimo kuvuga ngo abantu ntituzigera tubona avaho, biriya ashobora kuba yibeshya, kuko ahubwo natareba neza natareba neza azagenda ejo bundi twese tukinari naho ngaho tumureba. Buriya ngo yavuye muri Amerika afite umujinya uteye ubwoba. Umujinya rero ngo yawutewe n'iki? Yawutewe n'uko yasanze ngira ngo wenda harimo na ziriya ushobora no gusanga bimwe ari byo bariya bagiye bazira appointments yashakaga zabonetse. Icyo ni kimwe. Uriya ambasaderi niwe ubizi ajya bavuga ngo agahinda k'inkoko ngo kamenywa naho yatoreye nicyo yatorewemo. Buriya ambasaderi we ni ubizi, na bariya wenda nka Biruta wari uhari nawo wabonaga ko bose bari aho ngaho bumiwe. Iyo ni kote imwe. Kote yindi ya kabiri ni abagiye gutura umujinya atoshye. Icya mbere yarahageze, twese twabaga turi mu makoridozi aho ngaho, appointment probably na appointment Ese yabuze, twebwe wa twarazibuze. Mugani, umuntu bita Gatete Claver harya si we uhagarariye u Rwanda muri UN? Yes. None harya wa murumuna we Gasana Rurayi bamugize iki? Sanarurayi bamwicaje, urumva bamushyize kuri Bamudemobilije. yasezerewe nawe ejo mu gitondo azaba yagize yasezerewe, ariko rero aracyari guverineri kugira ngo ibyo ngibyo urabizi. So actually icyo ngicyo nacyo kikwereke ko urebye appointments Kagame akora ni state, ikiriya gihugu kiri muri state y'intambara, kuko ahantu hose arimo kwashyira abasirikare. Bikwereka uburyo afite insecurity, arumva igihugu arakibona ko kirimo kumugenda kimucika kibona. Kandi ibyo aribyo byose n'izo appointments ngira ngo ni cyanamubabazaga, ni uko yashakaga appointment ntazibone, ariko abantu bitwa ngo yita ngo ni imfiriya, yagize ibigarasha, yagize iki, twebwe tukabona izo appointments. So ibyo rero ngo byaramubabaje cyane. Yizereka sinakubwira, bahita bahurutura ubu ngubu listi, ya listi yabaye activated ngira ngo n'ubundi bwose babaga batari batwica, ariko ubu ngubu noneho bongeye listi bayikoze bushyashya. Iyo niyo nshingano ya mbere Kabarebe agiye kuba ashinzwe. Bari ubigivugiye mu kanya uti aza coordinating aba first secretaries, nicyo cya mbere. Cya mbere ni ukuvuga ngo ni ukubera iki Charlotte agihumeka, ni ukubera iki Francois agihumeka, nibyo urabizi ibyabo birangizwa no kwica. So nibyo ngibyo bimuraje ishinga. None se wowe koko Francois yifuzaga ko Amerika imwubahiriye? Aricaye aravuga ngo Amerika ngo ntigira values, ngo yo idiringa n'igihugu kubera minerals bari bukureyo. Amen.
ariko nicyo bikwereka yumvaga. ko barangije kumujugunya hanze y'umuryango, bamweretse umuryango. No, ariko se wowe koko igihugu cyari kigutunze, igihugu ki Amerika ntiyakesha buri kintu cyose, niba ariko nabivuga ni nayo akesha uriya mwanya arimo. None se koko yari guhera he umuntu? Ni uko utamenya ikimuhatse? Uriya ni umu perezida, ni umuyoboro wa imperialism, ni umuyoboro wa ntawe yabibeshya. Ariko uribuka ka gasuzuguro bazanye ubwo umuntu bita Blinken yageraga i Kigali, amuzaniye ibintu bine agomba kumusaba: gufunga polisi ya Sabagina, kuvana ingabo muri Congo, gufungura imfungwa za politiki no gufungurwa rwa politiki. Ariko muri ibyo byose ikintu cyari gikomeyemo cyane cyari kiriya cya Rusesa Sabagina na kiriya cyo muri Congo. Abanyamerika bamubwira bati vanamo ingabo zawe, nuko bazibonagamo. Hari ahantu ho Abanyamerika bagaragaje yuko mu by'ukuri umuntu bita Paul Kagame bamufayarinze rwose, nta n'imperekeza, nta na shomaje bamuhaye. Hari nacyo ubona yahise arwana nacyo byihuta cyane kugira ngo atere arebe ko kari agace kahura n'ibibazo, noneho bakongera kuvuga bati okay, bwari uhashoboye noneho ngaho. Uracyumva wa muhungu wa Museveni bari yashatse gushuka, nta bikirimo, ntawe tucyumva. Ariko ukabona ko mu by'ukuri game bari bagiye kwinjiramo, cyakora Faca yabaye imfura aramubwira ati this time urimo uriyahura, uri muri yahura rwose mon frere, wagumye uriyahura. Kuko Faca yateguye ibintu bye mbere, arabanza arasoma map, areba uriya mugabo cyagiye amwigendeshejeho neza buke buke, nk'umuntu utazi ibintu agira ngo ni ukumutinya. Undi washaka kumwigisha byinshi cyane ati gwa mpaye ibi ngibi, ndamutse mweretse n'imbunda zakuba gatatu cyangwa gatanu cyangwa icumi. Ariko icyo atari azi ni uko Felix yashaka kuzamuvanaho za carnet d'adresse, kandi yarabikoze koko. Yamenye ahantu Kagame agurisha amabuye muri za mafia zo muri za Katari, zo muri za Arabia Saudite, muri bariya Barabu, aho hose yabavanyeyo. Amenya muri Israeli icyo bahuriyeho, ubona ko Israeli yagarutse kuri Congo irimo kubagurisha intwaro no gutreyininga abantu. Ukabona ko ari ibintu bikomejemo kugenda bigaragaza ko Felix yazungutse umuntu bita Kagame. Reka noneho mureke dufate ikirahure cy'amazi tugaruke mu gice cya kabiri, tureba umutekano mu karere k'izi ntambara n'abaturage barimo gutaka, cyane cyane ko n'inzara nayo imeze nabi cyane. Murakoze cyane rwose. Reka noneho tusimbukire muri Congo. Mu by'ukuri imyiteguro yarimbanyije. Congo yakomeje kwitegura, yatumije ibishoboka byose, aho twabonye Abanyayisraheli barimo gutreyininga, aba mbere 1600 barasohotse. Twabonye babonye formasiyo z'Abafaransa, iz'Ababiligi, iz'Abanyamerika, ndetse n'iza South Africa n'Abanyakenya. Abantu bose bagiye muri Kongo. Urimo urabona ko Kongo irimo iritegura wagira ngo igiye kurwanya intambara ya gatatu y'isi yose. Ako gato ngaho na RDF turimo turayibona, nubwo binjira mu buryo bwa kibanda, ariko amafamiye menshi arimo agenda atubwira ko abana bambutse. Usiye ko mu Rwanda batakubwira neza ngo bakubwire ko bagiye Kongo, akora ko bakubwira bati barambutse kandi ntabwo bagiye mu misheni ya UN. Leta bumva ko n'ahandi babatwaye, bagiye muri Kongo. Ubona ko ni intambara, nkuko Kagame yavuze ko azazirwanira muri Kongo. None umuntu bita Faci ukabona ko we yateguye intambara yo mu kirere. Aho Kagame ntazategura iyo azarwanira Rutshuru mu gihe Faci azaba amusanze Kigali na za Sikoyi na ziriya droni n'ibiki byose. Kagame ntambara yasaga n'uwavuze ko azarindira umupaka hakurya muri Kongo. None ukabona ko Faci we mu byo agura ashobora no kurasa Kigali atiriwe yinjira mu Rwanda. Ibi bintu ukabona ko ari ikibazo gikomeye cyane, ariko turimo turabivuga gutya biranabaje cyane ko natwe tuvuga turi Abanyarwanda. Ariko ukabona hari Abanyarwanda benshi cyane bari mu myanya ifata ibyemezo, n'abo tubana nabo ba muri za diaspora n'iki, wumva ntabagira kuraje yo kwamagana ibi bintu mu gihe twese tubizi neza ko izina intambara ikaramutse ibaye. Ndabizi ko buri Munyarwanda wese azabigenderamo kandi azi, nkaba navuga buri Munyarwanda wese azishyura ino fagitire. Kuko erega u Rwanda rurimo biliyoni ibihumbi bitanu magana atanu. Amafaranga azishyurwa n'Abanyarwanda mu buryo bumwe cyangwa ubundi.
none ngira mbabaze Madame Ambassador Charlotte Kankusi, intambara muri Congo kubona rwose nta kabuza igomba kubaho. Bita Felix iwe yari y'Amavubi yavuze ati Kagame, ubwo bwishongozi bwawe, iyo arrogance yawe, nguhe zahabu, nguhe zahabu zose, nguhe kuruta zose, nkureke indege zawe ziza gukorera iwanjye, utangire no kujya abajenerali batangire kujya bavuga ko Rwanda yaziza gukorera akazi gatazi iby' intsinzi, ibintu nk'ibyo byose. Urayibona iyi situation, ubona Kagame na clique bari kumwe, twe kuvuga ngo na FPR, tuvuge FPR nayo barayibohoje by the way. Ubu buryo Kagame agiye kujyanamo igihugu mu ntambara, ikaramuka ibaye, ntabwo utabona ikibazo tuzahura nacyo. Abantu sinzi bajya batekereza bariya bantu bari abamayimayi bari hariya amaze imyaka 40 barwana ziriya ntambara za ba Kagame abarwanisha, niba batekereza impact byagira igeze mu Rwanda, nubwo natwe twisangana ibibazo. Nongere ngaruka no gukoza n'ikibazo kimwe, ariko se ubundi bari abasirikare ba RDF bari tayari kuzarwana no ntambara ko bayiteguriye ku butaka, nkaba mbona abandi babashakiye zo mu kirere. Naho ngira ngo mbabaze kunyika ko muba mubikurikiranamo munarebaho ibyo byo byose, yaza kuba ari umuntu w'umugabo urebye uburyo Kongo imaze kwitegura kujya mu ino ntambara, nk'uko Felix yabivuze ijambo, burya umugabo ntahinduka ku ijambo, ahinduka kuri gusa. Umuntu bita Felix yavuze ati Kagame this time ni ukwiyahura, kandi ko twese turimo turabibona. Umuntu bita Faci yarangije kumanika umugozi agatebe agashyira hariya, aramubwira ati nahawe, niba ushaka kwiyahura urira agatebe ushyira umugozi mu ijosi ubundi ukajugunya. Niko ndimo kubibona. Umva, wabona duseka, ashobora kuvuga ati aba bantu se bakunda igihugu cyabo, ariko amaboko yacu araziritse, nta kindi uretse gukora izi analize, ubundi nta kindi twakora. Muvandimwe, njye buriya hari igihe ndeba ubuyobozi bwacu, cyane cyane perezida wacu. Hari umwami ngo u Rwanda ubanza twarongeye kugira umwami, nako umuyobozi umeze nka Yuhi Mazimpaka. Ubanza Yuhi Mazimpaka yaragarutse, numvishe ngo niwe mwami wari warasaze, ariko abantu ntibabimenye. Noneho akajya akora ibintu ariko biri bizarre nyine, by'ubwiyahuzi nk'ibingibi perezida wa Kongo yavugaga. Nabona iki mwari ngo yishe Twebwe umwana we w'umuhungu arangije ibisazi bimaze gucururuka, ngo ahimba igisigo yifata mu mutwe. ngo sinzongera gukunda ukundi. Kagame nawe yavuze ati ngiye nta politeness, nzabica, nzabakubita inyundo, nzagira gute. Ariko se reka dushyire ibintu bimwe ku table really. Ejo bundi yari ari muri UN arimo kuvuga ngo arimo gukangurira abantu kuzatendinga inama irimo gutegurwa, urayizi, inama mpuzamahanga kuri green energy izabera mu Rwanda muri 2024. 2024 is just around the corner. None iyo nama mpuzamahanga yari kubustinga ikonomi nibura gatoya, igatanga akazi. Urabizi iyo nama mpuzamahanga yabereye hariya na bya ya mitamenwa ya za conference centers bubatse, itagira abayikodesha, itagira itinjiza, wenda ikabona n'iyo income. Ibyo byose n'ukuntu amadovize ari ikibazo mu Rwanda, n'ukuntu international community mureba uyu munsi, that would probably be another chance yo kuvuga ngo u Rwanda rwongere rujye rwongere rugaruke ku map. Ariko uyu munsi hano urimo kuvuga ko ugiye kwakira inama mpuzamahanga, urimo urakangurira abantu ko bakwiye kuzayizamo, nicyo kintu gifatika yavuze muri UN. Ariko muri uru ruhande ufashe intwaro, urimo kurunda abantu ku boda, urimo gutegura mu by'ukuri intambara. None se iriya ntambara azizamara igihe kingana iki? Ariko niyo na Iriya ntambara ko bavuze ngo bazajya kuyirwanira hanze, ngo kubera ko
badashobora kurwanira muri za saro zabo ngo bamene za Doctrine ya RDF ngo bari kurwanira hafi y'ibirombe bya Koruta. none se niba ibyo ngibyo nibyo bategura, ariko se bazi iriya side wa mugani ko intambara umenye uko itangiye umenye uko uzayirangiza. Bazi siriya side yo yicaye yicaye ubusa, none se bazarwanira muri saro hariya. Kandi ikindi kintu abantu bakwiye kumenya, barimo guhamagara intambara ariko hari ibintu byinshi birimo ku in fact birimo kwisukiranya. Uyu munsi turimo kutuvuga gutya, inkiko zirimo zirafungurwa kuri biriya byaha bakoreye muri Congo, byanga bikunda niba atanarimo uwe niba atazaba umwe mu bazitaba wenda kubera immunity niki, ariko icyo nzi cyo abasirikare bariya bakabarebe bose n'abandi bose bazitaba muri rwa rukiko. Ntabwo rura rukiko rwa Congo ruzajyaho, dore aho ndi hano kandi ngo nabonye habure abantu bakabarebe, hari bariya abasirikare be bose. Amerika irabarega ibintu bikomeye, No, kwinjiza abana mu ntambara mu gisirikare. turimo Ibi kuvuga nabyo ibintu nibyo bibiri bitandukanye. bareze, nibyo Abanyamerika bareze. Charles Taylor nibyo bamureze. Ariko turimo kuvuga ibintu bibiri bitandukanye, aho guzanya indi element. Njye ndavuga ruriya rukiko rwashyiriweho rwa Congo ruzaba rwicaye Congo ruca imanza ku bibazo ku byaha byakorewe hariya mu ntambara, muri ziriya ntambara zabaye. Now hagiye kuzamo indi iyi element yindi ya child soldiers, iyi ngiyi yo ishobora kuza akishyira hasi ubuyobozi, kandi n'ubuyobozi ntazabushyiraho ku bwende, ariko byanga bikunda azavaho. Niyo trend ari kumuteremuka. Noneho rero ni ukuvuga ngo ejo bundi tuzamubona imbere yacu ari mu nkiko, abo Imana izaba ikirinzi bazamubona ari imbere y'inkiko yisobanura ameze nka Charles Taylor cyangwa ari na hanyuma ye. Ariko uzi ko iyo ndebye Noneho metero rero atangiye, noneho rero afunguye n'intambara. Iriya ntambara se yo erega nawe ava amaraso, kandi n'umuryango uva amaraso n'abuzukuru be. Kagame yaratunguye. Kagame kuntu twebwe abavandimwe bacu n'abagabo bacu yarabishe, ariko nawe ashobora gupfakaza umudamu we cyangwa se nabo bakajyana n'abana babo. Intambara ni intambara, ndakeka ko abizi kuko afite comrades benshi baguye ku ntambara arabizi. So ikintu rero nshaka kugira ngo nkubwire ni uko dufite undi yuhi Mazimpaka urimo kwiyahura muri Congo, kandi umuperezida wa Congo yarabimubwiye rwose mu kinyabupfura, aramubwira ati nyamara ubundi wajya guza ugatwara ibyo utwaye ukica abakongomani, koko intambara zikabera muri Congo. Ariko this time yarahindutse ibintu byo muri Congo, amazi ntakiri ya yandi. Umugabo arabimwibwirira mu cyubahiro mu kinyabupfura, ntabwo yabyumvishije, yirirwa yiriza amarira y'ingona. Uku niko kuri, nta kundi dufite twabikora, ni ukubivuga ukuri ko bimeze. Birababaje gusa kuko kiriya ni igihugu cyacu, burya abavandimwe bacu kutigarurira. bose niho bari. Njyewe iyo mvuga gutya nzi neza ko abavandimwe banjye bari hariya, nzi ko ibyo arimo gukora bishobora gutuma umuryango wose uzima. Numva bimbabaje cyane, ariko nta kindi tufite dukora. Watanze advice zingana iki kuva watangira kuvugira kuri aya marangi? Babitangiriye iyo bahagarika ibi bintu nta kibazo bari bafite. Felix yamuhaye byose, yamuhaye zahabu, yamuhaye Korotire, yamuhaye byose, ariko ibintu yashatse kugira ngo amusabe, bamuhaye ubutamwa yiyongeraho ubutamwa, bamuhaye jari yiyongeraho ubutamwa na ngenda. Felix amuha byose ashaka no kugira ngo bajyane mu gitanda ku mugore we. Urumva ko ni indashima, ariko ubona ko nadukewe baramuhaye natwe yatubuze none niba ukuntu arangiye
urabona ahantu yari ari hejuru cyangwa twaba tuvuga tuti ukugwa kwa Kagame bizaba nk'ubufindo, hari abatarabyumvaga. Kandi nibwo nari nkunda kubabwira nti mwihangayika, ibyo twifuza gukora Kagame azabidukorera. Ibi murabibona kandi twari tutaramenya yuko azatera n'izi ntambara za hariya. Iyo niyo no kuvuga tukavuga tuti ibi bigiye kuba. Abanyarwanda baracecetse, dufite abajenerali b'abakawadi. Njye nkunda ko kuba bambaye amapeti ya itekisirwa kubera ko ibibazo ko ari abajenerali nyabo, ntabwo bisaba kuba uri umujenerali kugira ngo ukize igihugu. Twabonye aho abakapiteni nka ba Ibrahim Traore bareba bakabona birimo bipfapfana bagakiza igihugu. Kuko twe mu Rwanda dufite abantu abajenerali 54 koko, umugabo ajyane mu ntambara zirimo sikoyo turimo kureba zimeze kuriya, zirimo drone. Ejo bundi ari ama drone za SH4 zasuye i Kigali mu mezi abiri ashize, zirafotora ahantu hose, zirazunguruka eshatu, ntibigeze bazibona. Barangiza ngo i Kigali ngo u Rwanda rurarinzwe. Felix yagiye gushopinga akubye inshuro 1000 byo Kagame atunze, ku buryo tubabyize metero kare z'u Rwanda. Felix ni niva amaze kugeraho, igihugu cyacu yakigira umuyonga mu masaha makeya. Intwaro amaze kwibikaho avuga tugiye kurwana nk'igihugu ku gihugu. Uriya mujyi wa Kigali wa metero kare 750 yawuhindura umuyonga wifini, abantu b'abasazi barangaho baracecetse. Ntabwo nkeka ko Felix ashobora gukora gutyo. Njye mbona atakora gutyo. Baba generali bacu ngo ntabwo bakirara mu ngo zabo kubera gutinya za drone. Ziriya drone noneho bongeyeho 38 zavuye South Africa, ariko ziriya za SH zabateye ubwoba ngo abajenerali basigaye bajya kubara ahantu habayabaye bihishahisha, bagenda ku mamoto. Izi modoka bamwe barazitaye y'amavewe iti basigaye barashaka shefu wabo ari kandi uzabureba Felix azarwanya intambara ziri moderni ziri high tech, ari naho bizabera bibi cyane. Kuko we urabona ko we ku butaka nibyo yarahakoze naho arahari pe, ariko mu kirere target bariya bishuka Kagame, bariya abajenerali ba Kagame bandi bose hari ushobora gushiduka mu gitondo ugasanga urugwiro pya ahantu naho runaka, ahantu runaka, ahantu runaka, ahantu runaka. Birimo biragaragara cyane kandi iyi ntambara Felix yayinvestijemo amafaranga ku buryo adashaka dega za zindi bajyaga barwana ashaka kumukururamo. Yarazanze Felix amwagira ngo amukurure muri guerre conventionnelle aho hazaba muscles, atari byo kuvuga ngo unyuze hano muri batanu. Niyo mpamvu n'abazarendo baje bo ari abo kuzaturagura bazajya baca ku mpande banyuze nko mu dushyamba ne. Ariko intambara Kagame yajyaga avuga zimwe ba Mubaraka batubeshyaga, reka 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 njye ntago ari uko mbibona. Njye mbona Felix atazarwana iyo ntuza, ahubwo njye mfite ikibazo kuri bariya wazarendo. Njye mbona bariya ari bo bari uncontrollable, kandi bari abantu ni benshi. Bariya abantu bashobora kubita ziriya bariyeri bakinjira mu Rwanda. No, intambara ntibitangiye, ariko nibyo nkubwira ngo ntabwo bizongera kuvuga ngo bazahungira hehe. Kanya turimo turareba ese Museveni azongera afungura imipaka banyuremo hariya, cyangwa azazibira basubire mu Rwanda bakurikiranye mu Rwanda. Cyokora icyo nzi cyo, ino ntambara igatangira ibintu ni bibiri: Kagame arafata Goma, ubwo nafata Goma nzemera yuko rwose na Kinshasa azayifata, cyangwa se baramusanga mu rugwiro amere nka Idi Amin tumwumva ageze i Kabuga yambuka Rugende asiga abwiye umuntuza uriya Baraka Muganga ati bugiye hariya ku Ruyenzi no gushyita ikinyoni wa organizing abasirikare, nda nanjye ndaje ngigabiro rero. Ahubwo se barashaka gufata ntuza, barashaka gufata Goma gusa. Sinumvise ngo barashaka gufatangira ngo banzana za krimina ye banza bazafata ntuza buriya Kongo. Impamvu barashaka gucamo Kongo, impamvu abonye iyo kipye biteye ubwoba, yari yashatse kwinjizamo bano batuadire ba Centre Africa, yashatse kwinjizamo bariya basasungeso faci yahaye gasopo bariya abantu bombi. Tuadire agiye gusaba imbabazi ati iyo mishinga irimo isinga irimo Sasungeso agiye gusaba, bamuhaye warning gutya gutya gutya.
Faci n'imva amaze kugeramo niyo mpamvu ni cya Ndavuga iriya Eastern Congo, ndavuga iriya Eastern Congo kugera kuri Katanga. erega umushinga bari bafite kubera ko Ahubwo barashaka kugenda ngo bagafata kugera ntuza kugera kuri River Congo. reka rero Uko River Congo igiye. mbanza nkubwire rero i Kigali nyuma ngo yo kugerageza ibyo makudeta yandi simbizi ubu hari ikibazo ngo bafite ngo ingabo z'u Burundi ngo zivanze n'iza Kongo ngo zambaye toni zisa ngo mu Minova hariya ngo ziruzuye ngo amakamyo yamara zamuka vibuka vagize gute icyo nzi cyo Kagame bino arimo gushaka kugira ngo ajye gutera muri side hariya hari umurundi umutegereje hariya bazisobanura hariya aho rwose arabizi neza ari nabyo wabonaga ko wa mugani tugaruke no ku bw'ibintu by'Imana ntitwabivuzeho ibintu by'Imana abantu bita ngo ni abakozi b'Imana ariko aribo bakorera se ikibi bakorera uriya umwijima bamenyone bo turabizi ko ni abakozi ba killing machine bihishe muri Bibiliya i Burundi byayobotwayo birazwi ariko twabonye nk'umuntu Pasiteri Antoine Rutayisire nawe wahawe misiyo ngo zo guhuza abanyamadini b'abanyamurenge kubera ko bo bavuga ari kijyana ngo basansibize cyangwa bakangurire abanyamurenge kuzemera gukorana na bano bagogwe bari mu 2023 kugira ngo bafungure urugamba rw'iri epfo bo bateganyaga ko igihe baba bakubiswe muri za Kivu muri za Kivu y'Amajyaruguru batemba bamanuka bajya muri za side iyo mu misozi miremire batagatinga n'ubundi na za Red Tabara uriya rero Pasiteri Antoine Rutayisire akaba yarigeze kugaragara muri Amerika mu banyamurenge n'ubundi na bariya badera bo muri Mahoro bo bita banyamurenge mituwaliti Mahoro ubu noneho akaba atahe aziye di Montone yaje kunsura umujyi wanjye kandi n'ubundi banyamurenge nta kindi kimuzanye kuko muri ba bandi bari bamanutse i Kigali bari bavuye muri Amerika Canada n'i Burayi kujya gukorana kuri inama i Kigali hariya kugira ngo bahuze na bamwe mu bayobozi b'ayo 2023 bagira ibyo bumvikanaho uburyo babafasha kuzabakira bakagiriya ariko abanyamurenge benshi ntabwo barimo kubyemera twaze twumva abanyamusaraba ko hari gahunda barimo gutangira kandi mu by'ukuri bari abanyamurenge majorite ya benshi ntabwo bari kumwe na Kagame ari nayo mpamvu bagumya babica uzi ko bamaze kubasahura inka zirenga 500 ziriya za Red Tabara ni RDF biriya byose yabikoraga ubwo tuvuga rero tuti nk'umuntu w'umukozi w'Imana Pasiteri Tayisire Antoine yari yaritayarinze bahita bamujombikira ka cyo gukorera killing machine kwirukita abanyamurenge ngo bafashe izo ntambara uba Red Montoro nibyo bajemo iyo weekend yose nibyo barimo nkeka ko atari na coincidence kuba na Masamba ari ino nawe mu bitaramo niko babyita ariko mu by'ukuri bariya turabizi ko bari muri gahunda za FPR na RDF mu kusanzwe abanyamurenge aho bari hose ku isi bakaba babonye ko nka Edmonton hari abanyamurenge benshi cyane pensil n'intore nyinshi cyane byumvikana ko ari muri gahunda zabo ariko tuzakurikirana birimo kugenda bihabe bizabera hano mwino weekend nagira ngo mbabaze nkamwe ibintu by'iyobokamana Kagame abuza abantu gusenga agafunga n'amasengero bati ntimukajye kibeho cyagiye kibabuza abantu kujya kibeho twabonagamo n'umugore wa Kabarebe tubonamo n'umugore wa General Alfredi ariko akaba ari amadini amwe n'amwe ubona ko yo ari killing machine ndumva akorera muri killing machine nk'iriya dini rya Bamignone ryo rwose ntabwo wakwirirwa ujya ku ruhande ni dini ryabo rya RDF mu by'ukuri bakoresha mu nyungu zabo z'ibyo bashaka kugera na Rutayisire nawe abamo rero niko bimeze n'icyo wabibwira abanyarwanda cyane cyane nk'aba batuye Edmonton bazakurikiranya abantu baratumiwe mu buryo bw'ibanga benshi cyane mwayo madini y'abanyamurenge babirimo ariko n'abanyamurenge bari muri ya side y'aba Adel Kibasumba muri bimwe bya Bamahoro Urakoze cyane François. Reka rero nkubwire ibintu bijyanye n'abapasiteri abakozi b'Imana. Njyewe ntabwo njya mbavugaho. Apotre Mignonne ntacyo ndi bumuvugeho. Pasiteri Rutayisire ntacyo ndi bumuvugeho. Na za misiyo bashobora kuba bafite cyangwa se bashobora kuba barimwo ariko Mignonne aratubeshya byaba ntabwo ngo uciye mu ijambo Mignonne aratubeshya yanatubeshye cyane yaratubeshye muri eglise abwira abakristo ngo we ngo umwana we ngo yamutoje neza
ngo yavuye ku kazi ngo umuhungu we ngo ahita amuvanaho ngo ishakoshi ngo akayishyira hariya hasi ngo noneho ngo urabimutoza kugira ngo azabikorere umwana wa rubanda azashaka. Mu kanya gake tumubona ivumbi ryatumutse. Nicyo gituma njye ndakubwira ngo by principle bariya ni abantu nubaha jyewe, baba bakora ibijyanye n'ibyo batubwira, baba bakora ibitandukanye. Jyewe abakozi b'Imana nta kintu ndi bubavugeho, urambabarira nifatiye kuri icyo, yaba ari Pasteur Rutayisire, yaba ari umukozi w'Imana umwe gusa niwe nigeze Ntabwo kuvugaho. ndaza kukurikuza aho hantu. Mbabarire, nakubaze ko tuheruka abantu b'abakozi b'Imana bakangurira abantu gukora neza ngo bazajye mu ijuru, mu bwami bw'ijuru. Tuba twarabonye Mignone akangurira abakristu ngo nibajye mu gisirikare bazarinda ibyo bubatse, ntarwe no kurinda igihugu. Ni ibyabo bo bubatse, ngo abana bacu, ngo abana bacu, ngo pizza, ngo ntabwo ushaka kujya mu gisirikare, ngo ngiye gusaba Kagame ngo twese ngo azatujyane mu gisirikare. Ukibaza uti Ndashaka kwinsista kuri iki, kuko ibyo kuvugaho birahari byinshi. Twari kuri situasiyo ya sekurite muri iriya rijoni, kandi hari ibintu byinshi byo kuvuga, kandi tugiye kurangiza. Ariko ikintu cyo kuvuga ku bakozi b'Imana cyo by principle, navuze ku mukozi w'Imana umwe gusa, umukozi w'Imana witwa Pasteur Bishop Rwandamura. Kandi impamvu namuvuzeho ni uko yari yavuze ngo Kagame ngo ni nka Yesu, yari yagereranyije Kagame na Yesu. Numva icyo ngicyo ntashobora kucyihanganira. Uwo ni we namanutse kuvugaho. Ubundi njyewe abakozi b'Imana, cyane cyane atari ukubavuga muri rusange, ariko nko kuvuga ngo Pasteur nako Apotre Mignone cyangwa se Pasteur Rutayisire, n'abantu afeti nabo abo bakozi b'Imana uko ari babiri, n'abantu njyewe nubahaga, n'abantu nkunda. Ntabwo nifuza kugira n'ikintu mbavugaho mu by'ukuri, numva ntabwo ngomba kwifata aho ngaho. Ariko reka tuvuge kuri kiriya kintu cy'abanyamurenge. Ndabizi nta mwanya munini dufite, ariko ndagira ngo ngire inama abantu bitwa abanyamurenge. Abanyamurenge ndabagira inama ngo bitandukanye na kariya gatsiko k'i Kigali, kuko ndabona barimo gushaka kubakoresha babasige mu bibazo bikomeye by'urusobe. Ibyo bintu byarabaye mu myaka yatambutse, none uyu munsi barashaka kugira ngo ikibazo bizaniye bo ubwabo bakizane, noneho bagihekesha abanyamurenge, bibagibagije ko ejo bundi bari babazaniye Leta barangu ibakorere biriya byose babakoreye, babazaniye mayimayi ngo zibice zibamare zibavane mu byabo, zibicire abana, zibicire imiryango, zibashwiragize. Ibintu kariya gatsiko k'i Kigali kakoreye abanyamurenge, ntabwo bakwiriye kubirenza amaso ngo bagire ikintu bashobora gukorana na Kagame n'agatsiko ke. Ni ukuri bizantungura, bizanambabaza nimbona abanyamurenge bongeye gukorana n'abariya bantu, kuko ubundi uko byari bimeze abanyamurenge muri CID bari baranze kwivanga, kongera gukorana na mu by'ukuri wabonaga ko bo bafashe umurongo. Abo muri Noru bariya Makenga n'abandi nibo bari bararomatanye na Kagame, nabo babereka ejo bundi batangira kubicamo, batangira kugira gute. N'abariya bana wumva bajya mu gisirikare n'abana babo bavana mu nkambi. So icyo kintu rero, niba bagiye kongera gukoreshwa mu ntambara za Kagame, ni ikibazo gikomeye. Bizambabaza rwose kubona abanyamurenge, kuko benshi mujya munabahostinga ku maradiyo yanyu, wabonye ko mu by'ukuri abenshi muri bo bumva babinabirwanya, bakajya no ku mugaragaro bakabivuga. So, sinzi rero abanyamurenge bazitoranya bagafatanya na Kagame, ntabwo njye mbabona. Bizantungura nanjye, bizantungura pe. Murakoze cyane. Ndabona iminota twari twihaye rwose isa naho itugendanye kandi n'amasaha aragiye. Nagira ngo mu gusoza ugire ubutumwa bwihariye usigira Abanyarwanda muri rusange, kuko bimaze kurenga
bimaze kundenga nsigaye mbura n'icyo navuga kuko twaravuze byinshi ariko ibi ngibi nkaba nkeka ko tutarangiza utagize ubutumwa bwihariye usigira bariya bose bari mu nzego zifata ibyemezo kunjya nkunda kuvuga ngo nyuma ya Kagame na FPR dufitanye urubanza ibi byose bagiye gutwaramo igihugu cyacu ibyo ari byo byose hari abazagira icyo bazabazwa icyo bakoze mu gihe babonaga igihugu kijyanwa mu kangaratete cyangwa kijyanwa mu kaga gutyo Urakoze cyane ubwo urangije gutyo rero nanjye kereka bari kundangiza mu by'ukuri bariya bazabazwa uwo tuzabibaza ni uwari ufite icyo yakora muri kino gihe umuntu ushobora kugira icyo akora agahagarika biriya bintu ni uwakuraho Kagame yaba aciye mu nzira zisho Kagame ubwo yarabyivugiye yaravuze ngo hari igihe ngo za kudeta yari arimo ajasifayinga izindi kudeta zibera ahandi avuga ngo ziri justified agerageza kugaragaza yuko conditions zimwe ziba zishobora gutuma kudeta ibaho kandi ikaba iri justified rero abashobora gukora kudeta nyamuneka batabara igihugu cyacu icyo ngicyo rwose nanjye nakivuga nta mususu mfite ntavuga nti aba intwarangabo wa mugani w'abarundi ziri hariya bariya bose birirwa bohereza kujya gupfira muri Congo bapfira umuntu ku giti cye batanarwanira n'igihugu bakoze bahinduye buriya buyobozi ko abantu babashimira icyo ni kimwe icya kabiri n'ubundi iriya ntambara ntawe uzi uko izarangira niba batanabikoze nabo ubwabo bizabagarukira baba badapfiriye muri Congo baba nawe na ubwerega ntababoroheye niko ababica niko babafunga njyewe ubutumwa bwanjye ntangirizaho ni ukubabwira ngo ntacyo mwakora ikindi bariya bose bamuzengurutse bariya baminisitiri bari kumwe nacyo ndabizi ko benshi badashobora kumugira inama kuko uriya nk'uko twabivuze niyimaze impaka ahita abacishaho urabizi bamwe bakamanuka mu maetaje abandi bakagira gute ariko umuntu wese ufite ikintu yakora kugira ngo iriya ntambara ihagarare umuntu wese ufite ikintu yakora kugira ngo asevinge kiriya gihugu njye ndabona cyane cyane ubutumwa na budayirekitinga ku ngabo bashobora kugira icyo bakora si ngombwa kuba uri generali si ngombwa kuba uri kapiteni si ngombwa kuba ufite ranka runaka twabonye na ba sajenti bakora za kudeta kandi basevinga ibihugu byabo reka rero ngushimire kuko wantumiye twagize ikiganiro cyiza ndibwira kandi n'ubundi tuzakomeza murakoze rero reka mbasezere bye murakoze cyane ni ngiye kugushimira mu izina rya radiyo umwe reka tubashimire nubwo twabaraje ijoro ariko nkeka ko nk'uko bajya bivuga ngo igihugu ni kinini cyane buriya ibi byose tuba dukora ntabwo nkeka ko ari imfabusa ejo cyangwa ejo bundi hari abazabyibuka ko habayeho abantu b'intwari habayeho abadamu b'intwari batigeze baripfana bataheranwa n'ubwoba bakuhagaze ku maguru abiri bahuma kwamagana ikibi cyane cyane ko nkeka ko hari benshi umuntu urimo kubona ko cya kibi mwavugaga gitangiye kujya ku karubanda kugeza ubwo basigaye bagikubitira na hari New York muri Assemblée Générale ni igisigaye rero ukabona ko ari aho abanyarwanda bakagombye guhaguruka bakamenya yuko twakagombye kurwana kuri gakondo otherwise ibi byose nigumya kubirebera nyuma y'ibi byose hazaba urubanza murakoze rero mwari kumwe nanjye François Mutimbuka ku buyobozi bwa radiyo y'ubumwe turabakunda cyane naho ubutaha